Ayabaye ayawe kuko waje nkagusaba ay'aba bana bamaze kunyura hano, wayatanga ute? Maze rero ntago ndi bubatindire, mutaza kumbona hano ngo mugire ngo ndirya. Hari uwirya kundusha. Ngahirye mukobwa we. Ngo ndirya ijana rya bisango ninjye warigabanye, imyimana musharungu ninjye wabataramiye, ndamutse nahaye ntizakinikizwa. Rwabugeni namuhosheje ari imbiri imana amatovu, ikiri bamwibagiza akarira no kurararira, aho mpingutse ntibaryama barara bahiga, kandi ubwo ntibacana ninjye ubumurika. Ngaho mpigase naze murubuga. Njye nabaye umumara ahatabarika, ibwana cyambwe n'ibwana mukari, mu Kinyaga no mu Kingogo, ubunyabungu n'ubunyambiriri, mu Bugesera n'igisaka, mu Nduga no mu Ndorwa, mu Buganza n'Ubugarura. Nkubwire se nizo nagabanye? Niba nirya ndamaze. Uramaze. Erega ninjye nyangirisha izindi kwera, umuto gutumwa nyirankesha mutarotwa, ninjye juru ritagira ijune, mbonye yavunitse akira imvune, matara maremare kamena bihuha, inzora isura ibazonga, ubukunga na si ukuzongwa kuko mu kuyanywa mpera zikama, ahubwo nuko imfura ziba zingana. Niba nirya rero ndamaze. Uramaze. Reka nirye ntawe ndyamira, ndigabura ntawe nsigira, niyo nseruka sinizetura, mbafite itorero rinzenguruka, ariko mpitamo inyambo zimurikirwa, bakava imihanda baje kundeba mu murwa. Niba nirya ndamaze. Erega njye ndi nakiza, usiko ndeba byica, sha mpungura ibicumuro. Mbega shaha impumuro, usiko aricyo gituma nkumbura, nicyo gituma mukurura, akarwanira no kunterura, cyane ko ntari n'ikigiga. Gusa si hose niyoroshya, ni uko wari umusitiyu. Niba nirya rero ndamaze. Uramaze. Mugiye kuvuga kariya gakobwa ngo karirya, mubivuge mbyumve uko biri, ndirya. Urirya. Nivuna urebe ukuntu ngabirwa, erega nirekuye ntawe utangana, ninikije ntawe utakama. Wenda nuko ntagira urugwiro nk'urw'ibishokoro, mpitamo ikoboyi na tise, rondoni na wakisi. Ujya ngo se buriya ntega tagisi, mwabona mukwiza inkomere zikomata ngo zintere imbone. Ehe, niyo mpamvu ngenda muri Lamborghini kugira ngo mbarinde izo ngumi. Niba nirya rero ndamaze. Uramaze. Ku gisatsi cyanjye cy'umusiriko, ubu nawishe muri ibi bisiriko ndetse no muri aka gasapo kugira nyine batera amatsiko. Amasenyera mu ruhongore, amenyo yirabye inono yose, utunwa tw'inziga tuzira ibirungo, akajwi kavuga nta gihunga, sinkubagurika iyo mpugura, ku gataye kabahumura, n'ibisigo bibazahura, naho ndetse sinirya. Ikindi niba nirya ndamaze, nawe ndebera se 70% yacu dukubye kabiri ka mbere. Ubu twahawe ijambo ntitukivuga tujujura, no kuba mpagaze aha ntitugihinyurwa, nyuma y'ibihumurizo ubu natwe turanihura. Ku bijyanye n'umuhamagaro turacyahigura, no kuba twicaye aha ni uko habayeho kwibaruka. Niba nirya rero ndamaze. Uramaze. Niba nirya ndamaze, kandi ndamaze, kandi ndamaze. Ngo mureke umunyarwanda yirye agatsinda araniryoheye. Mwana wanjye ntazagire uko urya hanze aha ngaha, dore wararekereje. Amashyi menshi cyane. Uyu mwana w'umukobwa yitwa Uwanyirijuru Josiane, ariko twe tumuhamagara Juru. Umuhamagaye Juru akwitaba inyange irusha izindi kwera. Ngira ngo afite impamvu yo kwirya kuko si igikona, ariko bikona mwe ntihagire uza kubinyagira, kuko jyewe ntawe ngira mfana, iyatsinze niyo njya inyuma. Imana y'u Rwanda ihorana namwe. Maze rero turacyafite byinshi byo gutaramiraho, byinshi byo kuganiriraho, ariko muri uyu mwanya munyemerere mpamagare Gatsinzi Emery imbere. Turakomeza kumwakira mu mashyi menshi cyane. Uyu mupapa rero impamvu itumye muzana imbere irenze imwe. Jyewe ntangira kariyeri we narabimubwiye, ni umwe mu bantu nareberagaho. Donc iyo mvuze ngo kora ndebe wanjye ni uyu nguyu. Icyo rero nkumva cyari kimwe. Icyabaye igikomeye, nyuma yo guhura nawe twaremye ubuvandimwe byarenze ubucuti, akajya ambwira ngo hano bakandagira hano, kuko uyu muhanda uri kunyuramo jyewe nawunyuzemo, nzi ibyapa biwubamo, aho bakata iburyo ni ahangaha, aho bakata ibumoso ni ahangaha. Yatanze ubuzima kuri jyewe, anshyiramo umwenda wo kuzumva ko nkwiye ubuzima abandi. Muri byinshi yankoreye, yagize uruhare rukomeye kuri mawe kuruta kujya mu mwana araryoha no gutuma imenyekana alubumu yose. Niwe muntu wa mbere wumvisha alubumu yose, wa mbere yampamagaye, aransohokana, aranishyura, turagenda twicara ahantu jye nawe twumva alubumu yari iri mu isaha n'iminota. Ntereka telefone hariya, dushyiramo ijwi, arayumva yose, ampereza comment arizo zatumye mwese mukunda mawe uko mwayikunze. Mumushimire cyane. Ibyo ni uruhare rwanjye. Rero icyo yamaze ntabwo ari gito cyane kuri bano bavandimwe muri kubona banyura ahangaha. Yaduhaye ahantu ho gukorera, akaba n'umuterankunga mukuru w'ibyanzu. Turi abantu bakoreye, tuzakorera, tuzakomeza gukorera mu Bisumizi. Sindi igisumizi ku mutima gusa, ubundi nanakabyibambye ku mubiri, ariko kubimubwira biruta byose. Uru rugero ku bantu benshi, ndimo nanjye ubwanjye. Uri ishema ku babyeyi bingana n'igihugu, kuko igihugu gituruka mu miryango. Nkaba nagusabaga mu mwanya wawe mutugira, n'ubundi uri buze gukurikira ibyanzu, ugira icyo ugeza kuri bano bantu. Ariko ibyanzu byantumye ngo igihe cyose tumaranye, nta kiguzi wadusabye, nta mwanya watuburiye. Akenshi twajyaga mu myitozo, ntago ntekereza iyo mvuga ngo twajyaga nuko bizanakomeza, ntago yahiniye hariya, yabaga ahari, akaza akatubaza bigeze hehe, ese mwagize ikibazo hano, byinshi akabikemura. Ntago mfite byinshi byo gutanga, ariko umugisha ntugira ikiguzi. Imana y'u Rwanda ihorane nawe, umwanya ni uwawe. Ntabwo mfite byinshi navuga uretse kuba kuko ndi mu baryohewe hari inyuma, nicaye hariya nanjye ndi kureba igitaramo. Ibyo muri kutugaragariza biraryoshye, ngira ngo wenda nabisogongeyeho mbere ho gatoya. So ntabwo naza gufata umwanya munini wanyu, kuko nanjye ndacyari mu bashaka gukomeza kubibona, cyane cyane yuko biryoshye. Mesino ntabwo wagakwiye kunshimira, ahubwo twagakwiye kwishimira hamwe no gushimira Imana, kuko niyo itugezaho, niyo yaduhaye izi mpano dufite none ahangaha. Mu Bisumizi Art Center kimwe n'ahandi henshi cyane, tugerageza gufatanya kugira ngo impano zibone umwanya uhagije wo kwitorezamo impano nk'abantu, ariko apana impano nk'izo bafite muri bo, kuko impano iri mu muntu rimwe na rimwe duhita tuyigira uwo muntu, ariko nanone ni impano aba afitemo muri we. So genda bashimira cyane kuba mwarahisemo kuza mu Bisumizi. Imana ibahereze amahoro n'umugisha, kandi ni karibu n'ubundi, igihe icyo ari cyo cyose muzashaka kuza kwitoza, ni karibu mu Bisumizi. Mesino reka simfata umwanya munini cyane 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 yuko nantunguye umusaza. Ndanezerewe kuba ndahangaha, nizereye ko tuza kugira umwanya twese turi kwinjoyinga. So simfata umwanya munini wanyu, ndabashimira namwe mwese mwaje ahangaha gushyigikira ibyanzu. Ndatekereza yuko iki gitaramo kirasiga twese turi dufite umunezero kandi tunazi aho inganzo y'ubusizi igana. Murakoze cyane. Hanyuma n'umugisha mwansabiye nanjye ndawubasabiye. Murakoze cyane. Ntago ari yamukwiye, mpaka numvisha yamukwiye. Murakoze cyane. Buri umwe uri ahangaha mufite ishimwe ku mutima, mfite ibyo namushimira. Igikuru ko waje ahangaha ni ikiguzi ntabonera jyewe icyo nakigura. Rero hambere nigeze kugira ntya negera umwana w'umukobwa ngo ndatereta, ndamwegereye bahari ntimama rugamba rugabazinduka kugira ntayahugana mbo umugisha azinduka wugena ntimbo watunzwe inkoni mu bahungu ngo buke bahari nzinduka mugira ntindebe ndahino ndore nkwita ikigeni cyana cy'imico gusa. Icyo kibazo ngaranze, icyo kibazo ufate ku munwa ndacyagishakira igisubizo. Ngo tunwa twari gasumunye ni nk'akabuye kawuseye iyi ntidushira uburyohe, ngo icyampa ngo ndebe uko Imana yakuremaga ikururira ntege. Ningwino mirya ikiraniye, mfate mu inota ryanjye, ncuranga urukundo nunyurwa kuri ijwi, mwite igikondera igikobwa uze nkushye. Ntimwabagabo mu Rwanda ruzira umwaga, icyampa inka cyanjyana, ariko icyampa iyo cyangarura. Seka di, seka kamanga, narakubwiye, seka kamanga, nshuti ya data, seka gatunge kagira Imana. Sawa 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 sawa. Nashakaga kaseka, ariko jye sinzi gutereta. Murashaka kumva abatereta? Sinzi niba ntereteka, sinzi niba ntereta, ariko ngaho umva. Ndagutereta, ndagutereta ye. Ndagutereta. Ntabwo ntereteka. Ndagutereta. Sintereteka. Ndagutereta ariko. Ntabwo ndatereteka. Yewe se, ubutajya burinanura no kudakunda birakenya. Njye singihumanye, nifitiye akanyange, njya mwita uw'ababyeyi, ikizizo kibanyura nasorekeye ku murata. Nyirakarako w'imbavu ndende, n'uwaguhungabanya sinamwica ntamwokeje, namwisasira yapfa adasambye, maze ukabona ko ntagukunda bikinabwo umutima wanjye warimanganiye mu wawe uw'ababyeyi. Kuko ngire nte, nkubwire nte kandi ngukunde nte, ko runsajije gukabaho kw'imibagwa yabayeho igitaramo kikanzi kawe? Ni ukuri mpumuriza, njye ndagukunda. Sintereteka. Nguwo mbura zikarumanga zose, ni nawe ntabona nkijima nkamuhunga igihe cy'umuhindo, njya nkirana nkakwita gato katari gito ariko kaba gato kanyura kibaba. Ni ukuri mpumuriza, njye ndagukunda. Ah, njye sintereteka. Nishimye rero nkwenda guseka kandi ngenda gutereta. Ko nakubwiye ko ntatereteka? Njye si ubwiyo bwino birarura. Njye sinshaka gushaka nta mushahara, sinashaka nkiri umushomeri, sinshobora gushaka ntarishobora, hato utazanshiha unshinja ubusa. Subika uwo mushinga, singushaka. Ah, genda ushaka uzabasha kugushishira, agushima aho utishyikira. Ngendeka ndashaka gushira impumu ngo mbone uko mpumuriza ungannye n'icyo ngaburira unsabye, singutengushye w'intereta. Ondoka! Nakubwiye ngo njye sintereteka, si Ndagutereta. Sintereteka. Ubu se urantereta? Mbona waranasogongeye ku musururu, mbona umeze nk'igisumbiri, urantereta ngo uzantungishe iki? Njye sintereteka. Ndagutereta. Aha, ako gaperimi gatuma uporofita ngo mpaye wabaye umuntu, urashaka umunyabuntu mubyarana nyamara nturaba umuntu. Ah, sintereteka. Ndagutereta. Njye sinshamatwa, sinshimashimwa n'abanyamushahara, sinshurashura ngo nshavuzwe n'ibishashagirana bishwaza ababyishinze. Njye ndi ishema ry'uzanshaka we, sintereteka. Njye nananiwe, ndagiye. Rahira. Ndagutereta. Sintereteka. Urabizi se ko utari bwemere? Aha, turebe. Umva, Imana nyuma yo kurema Adamu yamubonyemo irongo ryinshi, imuremera umugore mwiza bazosangira ivyamwa, ngo uretse icyo hagati mu itongo, nubwo babirenzeho ariko ngo cyari icamwa cyo kwifuza. Aha, nanjye nari kuhagwa. Nta kirema kidakwiye ibyiza rero, nanjye umusizi ntiyanyibagira impano iruta izindi, irangabira umukobwa ntazigera mbangamira, imbeho izotera akamfumbatira, umuneke mu bwato nkamuganira, amazi mu gakono nkamuvomera. Uwo si nkeka yari wewe. Umva mbese, ese nk'ubwo bwurigira amaki we, ngo wasinziriye umunota bucya umbona iruhande, ngo nkugume impande, bityo tube mahwane nka kumwe kwa Adamu na Eva? Ah, mbese urumva imisonga, umubiri urumva uko uzonga, none ngo hari icyo nyisabira, ngo ejo dupange urugendo duhurire mu mpinga, imisozi yombi uyigende, ngo vuba nzagushima, ngo ushimire kuba ingenzi. Ese nk'ubwo ubwo nguhaye umwanya ngo dukine mu busitani, wenda dukine saye ndepurume, nakubyita uko ubyumva, ntiduhuje akarere, urumva wizeye mu mikino cyangwa uri umwe n'abanzura batarananzika ngo bihe? Umukobwa mwiza ubarusha uburanga, ndumva ubivuga utabivanga. Muri urwo rugendo tugana impinga, umubiri ari umwe turi nk'impanga, umusozi wa mbere nindawurenga nibwo uzumva ko ndi umuhanga. No stress w'umuhanga we. Niko ngo uri umuhanga gute? Muko Nati, ese wumvise ko umusozi wa mbere nituwurenga uzi ikizakurikira? Oya, banza umbwire, harya ngo urashaka ngo nzabe nicaye he? Umukobwa mwiza ubarusha uburanga, ndumva bivuga utabivanga. Muri urwo rugendo tugana impinga, umubiri ari umwe turi nk'impanga. Umusozi wa mbere nindawurenga nibwo uzumva ko ndi umuhanga. Ngo uri umuhanga gute se? Umva, turiya tuntu turi inyanja uratuzi, twamfungira inzira tukambuza koga. Uzonize akanya ndadukure turiya tugozi negeze hirya, urutoke niruncira ibenga maze twisangemo uwo munyenga. Ah, none se ubwo icyo gihe nzaba nicaye he we? Umukobwa nakunze ubwo ntikunze, uzoba uri mu ijuru umeze neza ku giti Imana yimye amashami, kimwe gihagaze ku mabuye abiri gihorana icaka c'amazi. Aho niho uzaba wicaye untura igisigo wise yo, nanje ngutura ico nise ya. Amabuye adufana wawo, amazi y'inyanja mu rusaku rwinshi arenga inkombe avuga fine. Guhera umunsi ubaye uwanje bikaba nk'uko kugeza dupfuye. Ahubwo nadimbwira, urankunda? Umva, ariko se nawe genza gake, urumva aho wampereye di? Ngo urashaka mbe nicaye ku giti kitagira amashami, utera ya nikiriza ngo ubwo injyana iba iyo ngiyo, urujyano turugende twembi, urebye nta wundi mubana. Kabisa. Mbese nkuvura aho urirwa amerwa ari kwimanura, nkumva uri mu mirazi aho bukera uratana inkonda, none ngo ndagukunda. Ariko abasore mwabaye muti nateye urikiriza habe no kubanza kumbaza. Umva, nagira ngo numve imvano yarwo, none ubwo nsanze ari ntayo, ibyo byumva mbiciye amazi. Njye ndumva byantera icyugazi gusa nyine ntanakubeshye. Umva mbese, none se niki gitumye umpinda nkaho ndi baringa? Oya, ahangaha banza nyumve neza nyine ntanakubeshye. Iyo ndoro ndeba irandemza, nkumva nakakwihaye ukanyereka uburyo ubasumba. Igiti gitatse utu tubiri nakicaraho ngatora kabiri, na cya gisigo tukagitura. Erega nanjye nyine ndumva nshaka nako nyine urebye. Umva, igiti cy'umuturanyi ntikigashureba maze ngo uhunge kukizimya, kandi amaguru atengasa amazi, kuko n'icawe cyafatwa ukamukeneraho ubufasha. Je nubwo ngira kuri abiri rero, hari ukwa gatatu nahishe. Iyo ndoro ndebe ituma guhaguruka kugerageza kuresha n'ayandi n'umuriro mwinshi cyane nka ya modoka mu ijana. None ngo biranga iyo usanze gusa kuba utangiye wangaje ndabikunze. Wemeye bwa mbere waba umbeshe, kuko utarandagira ngo umenye ubwo ndisha nimba nshoka iriba ry'abandi sizi ryanje ryuzuye amazi. Oya yewe, ndabizi ubu bizi ukuri. Njye mbona urwawe ruri amacuri, kandi urwo narazinutswe, ubu ndeba narazigurutswe. Nibigukundira unzinukwe, sinzibukira mba nkwambuye, sinterete kadi. Umva, ndibuka kera nkiri i Burundi nahora ndota ko ningera i Rwanda nzohura n'umunyarwandakazi, umukobwa mwiza w'igitangaza, yarezwe neza, w'imico myiza. Rero uwo narota yari wewe gusa. Nimba ntakirimo uwawe, nanje ngukuyemo uwanje. Ngaho igira igendere, nubishaka wiruke yewe urenze no mu ijana, ntawe kwandikira umuvuduko. N'ubundi uhatiga ikere mu bagituritse amarora abizi, kandi inkoko mu guhona burya zicudika n'ibisiga. Mais belle fille, j'ai peur dans mon cœur que cet amour me tuera un jour. Ahaha, ndumva usa nkaho wanzika, nako ndi kuvuga wansura. Rero reka nkubwize ukuri, nabonye unyihishwa akanimero ngo ibiki n'ibiki. Ah, nostre ongera urebe hano ziriya nziramugozi zawe, sinakwanzura ko uzizirikaho, nzi ko ntazigera nkwizihira ngo bihame, zigumane nawe n'izawe, kandi umwanzuro ni uwo, sintereka Uyu sintereka mukobwa arananiye kabisa. Kandi niyo wavuga indimi zose, ukazenguruka iringa, ukavuga ukagarukira no ku ruri, njye ntago wantereta, uzabaze. Ariko nakubwiye wigendere. Sintereteka. Njye nubwo ndi urutubindika ibaju, sibyo rata, nkanura neza gusa ndi igitesi mba mbaroga. Mva, ndi igitesi ubanza ari njye bahimbiye ngo teta akashaka pizza. Ndi nk'iyo njyana nabyirutse ibyinitse. Njye ndi bwiza bwiza butihoga ngo izaga n'uturimbo tw'imirimbo. Njye ni natirere gusa. Mva, ha! Ndi nk'igisore cyemera cyaza cyana cyiza namutereta, ariko ndabashuka yantereta. Mva, yaba yinjiza ngahe yabasha kunshitura? Njye sintereteka. Sintereteka. Ariko abaye wenda nk'umusizi yizera ku mitoma, akazinduka bucece nta gucererwa, ngo cyo ngwino cana canje ciza, ngwino nkwambika utudede ku maboko, utuyeye ku maguru, utunigi mu izosi, udushanga mu nda, wishangarize utete mu rwanje nta guteseka. Aho byavamo. Ariko abasizi bagira menshi, yagusezeranyije urotazarigeramwo. Ibaze noneho hora asezeranye ikoti atajyana igifungo. We umva, njye sintereteka, njye sintereteka pe. Basore musobekeye kunshima, njye sintereteka, sintereteka. Abazi gutanga massage ga, akajya abyuka nkikiye ankuyakuya, tukirirwa muri ico kinyenga, ntabyo kwihiringa, iby'isi yaramaze kubigwiza. Ubwo se yongeyeho ubwira bwo kongera icyo byaba bitwaye badi? Ariko ibajya kwija ubugiri bwo kongera atazi no kugira atananterura aha, ico kigogi nagikandira amagara kikapfa kiroromba nk'ikizanga. Yashishaka gukora amaraso. Sintereteka, sintereteka. Ariko uwaza ngo ngwino cyana cyanjye cyiza cyanya kiziri cyashya, tambuka cyane, usanga kumbyara n'ifura n'ubuheta gusa, umugabane mukuru mu byo ntunze uzaba ufite, mfite udufaranga n'udufaranga, Banki Nkuru z'isi imigabane yanjye nizoyoboye. Ha nguwo se akambwira ngo uzakwica azaca hejuru y'imva yanjye, noneho uzakuvuga tuziruka, noneho nzakwitaho birenze uko ubikeka, uwo byavamo, ubu namwemera. Ariko se no ko ntabaza ingano, ubaye ureha n'ishiga, njye se ureha n'isuka bahambisha imbwa, njye sintereteka. Abasore ba mama, uzaza ishogomangana azerekeza kwa data ngaje kunsaba, azombona imisozi ndenga ndenga niruka. Njye sintereteka. Ibaze mfashe ubu bwiza bumparambye nkabwegura amayibo bikabutobanga, birutwa no gufatafata uwo mbonye mpinduranye, ntabyo kwizirika muri izo nkundo zanyu zigira inzingo. Umutima ukunda ndawufite, ariko umubiri wandavura singira. Njye sintereteka. Sawa se. Ha. Bihogo byigaje abashumba ndimo barebana, ubwira amaso agahaga umubiri ukabwirirwa. Njye muramurenkurana umwete, imitsi ikarega hepfo, igiti kikamera kikarinda cyuma nta kavura kandi cyavuba kigatora. Ngaho nyumva niva inyuma, mvuga uko niyumva. Ndava mu cyanzu ninjira ingamba, nkubwira ibigwi n'ubudahangarwa. Burya mukuriza ndi nta makemwa, gusa icyo bamwe banenga abandi bansenga, mu guhinga sindi umuhanga, ndatinda umikivire yasa nkajya ku cyusa rirenga. Ubwo amasuka aba yahashiriye, nkubita ku mabuye amwe ameneka ndataruka. Ubwo nyine umurima utari mugari ukarambirwa, ariko usibye ko wanjye ari mu bishanga, nkozaho isuka nkafukura, nazamura inzarwe zigaciye, ubwo natera bugacya bimera. Ariko nasanze guhinga bivuna, naje kwigira kuragira. Dore nigire kwa kibaba ngira ingamba, amaruteta numa kwiragira. Ubwo bucya njya kuyahirira mu gashyamba hafi aho, mura n'insina igaramye. Ubwo nazi icyayitemye, ndayitaza ngo itaza no kungora mu terura. Gusa menya ko ari inyagwa zo kwa Munyankusi bayitesheje mu kwandagije Imana. Ubwo nyegera nyireba gusa, nikanga uwambona. Nyikuramo najoro, ubwo imera amakoma. Nyikozaho najoro, ubwo amakakama arameneka, mpita menya ko zose zigira amakakama. Ariko mumbabarire niba mvuze menshi, nta mugabo ugira ubujajwa mbabarirwa. Gusa ibigwi ndabigwije, sindi barya inyonza, ni nka bimwe bya Semuhanuka yonera Nyaranyonga. Umugani wa cya kigabo ngo ni imico, nazi niba ari imizimu cyangwa mizima. Burya igare si ikintu, bandusha kwiruka nkabarusha kunyonga. Ntungaye uruti, burya mukobwa nakuzonga. Njye ndi rutikurana ibakwe rutindira kuriza, kandi ntugire ngo ndikina, nuriya yaguha ubuhamya. Nsanga yarigize ingara atazi ko ndi ingangare. Karitiye yarizonze, nta gasore kamwegera ngo ubwo arabyikora. Nsanga nta yindi mvugo azi usibye ziba, kandi njye burya si uko igihugu kidaca ibizenga kigwiza ibiziba. Ubwo namutarukiye nk'ingwe itarukira ingwe bamera hasi, nkubita ubwo nawe ejo arahanika. Numva hirya biyamira ati: "Kubita utababarira, burya umugabo ni nkaho uzi guhana." Ugira ngo se sinavuye areba neza nka nyina wa Jambo, umutima muke yawusize mu rutiba? Kandi nawe unyemereye nuko nakugira. Kandi sha Mariseline, iyo nyirana biryoha biryana, gusa iyo ndakaje ndakubita simbabarira, iyo nkunize sinkuvaho utabizi ifuro naba nkuroga, kandi ntukabone undakaza sha. Ariko icyiza cyanjye nkunda gukora, usanga mbyuka niruka nteruye ibyuma, amatuza akaguka, noneho ukuboko kubikora sha uba usanga ari umubyimba. Ziba, nta nubwo uba ubona ko ndi umubyeyi. Umubyeyi erega, n'ababyeyi bagomba umubyimba, kuko muba musanga mubana n'ibisaza bitabihirima, mwabishyushya bigahirita, mwaririmba bigahugumba, kabiri gatatu bigahigima. Ariko muri ubyo ndi umuhanga mu kuririmba, ndahanika soprano nkamanuka basse nkagobeka na za ténor zose, n'andi wavumbura nka za baritone uba usanga mbasha. Ariko ikibi cyanjye nkunda kurya, njya buri kanya simpaga ndacumbika. Mu gitondo ngaho, saa sita nkabiha umurongo, byagera ijoro nkacana runonko nkavumbika. Aga najya ubwo bwajya gusa icyo nicaniye nkasanga cyazimye, ubwo mvumbika mvumbura kugeza ubwo runonko yivumbura. Ubwo byaba bimaze gushya nkarura nkirira. Ubwo se ntushaka ko dusangira? Kandi burya umuganga wanyiza niwe nazo zizanumye. Nta soni. Nazo pe. Muheto. Imirasano y'abatigera abagabo. Ibintu uvuze wabisubiramo cyangwa Cyane, n'ejo ubikurikize? Nasubira. Ngo urumva uzahaye bikaze, kandi umuganga wagukiza inzozi zakuyoboyeho ni njyewe nshatse ngo morore. Cyane. Sha ndakinga, gereza aho, ikindi sinterete. Ndagutereta. Erega uraza ugomagira mbese gutwara utikoraho, uti ndatunze aranyemera. Amerwe nasubira isaho, isoko ushaka kuvomaho amazi yayo ahora afutse, wayavangamo ibirohwa. He. Aka kabande mbona ugana kuko ugakekamo amafu gafite ufora adahushura, ahamya intego buri gihe, mbese nta joro ry'ubusa, ubwo urumva wamenera he? Sha ndakenga, gereza aho, ikindi sintereteka. Ndaruzi undatira ubukire, uje ubugambo budashira, ukeka ko ndi icyo hejuru ngo nimbyumva ndararuka, nyamara utazi yuko burya ingimbu wanjye nsibagura yanyuze ntamuhemukira. Sha ndakenga, gereza aho, ikindi sintereteka. Ndumva umbwira ngo urabona nuje ubwangu, urabibona ngo ubaye wambaye nk'ahajya wankumbura utaretsa kubera ubugenge mbigirana. Kuri iyo ngingo vuga uziga, hato utarinda uhati baba, kuko nkubwiye wasirika ugasanga uranasebye, kandi nahereye kare nkubwira ngo wiyanure, gusa uracyagumye guhata. Sha ndakeka, gereza aho, ikindi sintereteka. Ndatereta. Harya ngo uruzi ndihagaza nkaba niho uharanira. Rimwe. Icyo cyakora ubanza ukomerewe ubu ntibikuri ubwonko ko ndi umubyeyi kandi uhamye ndetse wizihiye urugo, ngo ureke ayo mateshwa urimo uhere kuziguruke. Wasanga wiyemeye ngo uri umuhanga mu gikorwa, ni nko kutayijya imbere agoye tangaha kumusa akabura uwakanwa gusa. Ko mbona rwose ucukirije ngo nguhe ihirwe uri burumye, uwajya iwawe kuharora ntiyasanga imitemeri itari kubyibuha agacwawe. Icyabuye. Gusa utaransubiza icyo umva iyi nama y'akamaro, siba burundu muri wowe ko ibyo wasengeye ubibona, ndetse n'ikindi gihe gasopo yanzitse ubu ubundi ivumba ariryo mbona. Ngo Ngaho uratereta. uzirongore. Utereta nde? Nabyinishije kare ntimwanyumva, ntekereza ko ravunitse mwari muriho mwunga, gusa wagira ngo yari yaziritse umurunga, gusa umwanya yicareye kuri kariya kanunga, ariko mutakeka ko nari ndiho mbumva ishwi idamwega akazingira uko ngenda. Ariko nawe urumviriza. Mariseli, ndagira ngo unsobanurire ibyo numvise nibyo cyangwa n'igihe wabyibeshyeho. Ibikize. Ngo ntutereteka hi? Jya usubira kureba. Uritereka ngo ntutereteka, n'ukuntu udatereketse udibangana, ukanga iriya mfura ikugana, ukanga umutoni wo ku ngoma, n'ukuntu wari kugihekwa mu ngobyi, urumva ibintu wakoze atari ubugoryi? Ariko se wowe ibyo birakurura? Ngo ntutereteka, ngo ntiwamusanga byaba bisobanye, kereka basaze nibwo wakisanga musangira. Cyakora mukobwa ushira isoni mwene ma, ndagira ngo nkubaze, ni gute wishongora ubizi ko nta n'ubushobozi twashoboye, n'agashara kanjye kadashinga n'ibishona bitabona icyashara? Ubu wishinze muhoza ufite se wagwije imari. Cyakora imbaga zibona abana, njye uriya mubonye namufata nk'imandwa. Si kandi. Ntutereteka. Marcel, uzi buriya abaye njye, ariya magambo y'indezi agera ku ndiba y'iriya ngera ari njye yegere yangenera, umva namureba y'imbyeyi ireba iyayo, namutwara nk'uko kangara itwara akayo, namuterekera amaso akansaka kangara gisaka nagisanga, namuririmbira nkanarira, nkamuha n'iyo mirimo akarima ijoro n'amanywa twajya duhiga. Munyumvire. Ha. Ntutereteka, namubwira ko nzamubyarira impanga, no ku munsi w'impanda ibyo bazabimpora, namushyira mama nkamumushimira cyane ko kuva cyadukikira yifuzaga kudushyingira umusore nk'uriya buri wese yishimira, none ngo ntutereteka. Se birakurura. Namutarira udukeri nkamutarurira akamara, nkabwira ko nta cyatuma amuhora, ureke wamubwiraga umuhabura ubwenge bucyo ugira. Iyo nkeye najya nyuhira aho ibyagira nkahufira. Ese ko mbivuga ugashinyika? Ariko ko mbona washirikoye, ubundi nguhe nimero ye. Ahubwo se ako kenge ugakuye he? Kajya kuzana inziramugozi. Basi ntereteka we. Niko amashyi menshi cyane kuri aba bavandimwe. Ndaramutsa cyane umuvandimwe, sinzi niba afite abamuherekeje, twahuriye muri Gatanya. Amadederi, Imana y'u Rwanda ihorane nawe, bakumpera amashyi. Uyu mwana w'umukobwa ni umuhanga bitaraba inaha. Yinjiye ndamubona, ndamumenya, ntangira gushaka guhunga. Sinzi niba yaba ari imbere nawe yari bubatereteka. Imana y'u Rwanda ijye ihorana nawe, turakwakiriye hano kandi turakunezerewe cyane.